arambwira ngo Jamari yamuteye iwe karashaka ko nza kumufasha kugira ngo amukure ngagende. Nzi se kibazo mfite? Eh, wambwiye ngo ni Jamari. Jamari yaguteye mu rugo kugira bigende ute? Jamari yane rwose nari nagira nguze umumbari zikina nshaka kandi naramubwiye yuko atagomba kuzana. None namuhamagaye sibina mambwa yifurisha mbonye atitabye nyeka ko afite ikibazo nabanireka nyaruka nze murebe ndebaho iki ndebaho nse mama salamu yakubangamira atambangamira se kuba byonyine yaza hano byonyine n'abaturage baza uriya mugabo utari n'ibiki ngeze mama salamu wajureka kuraka Sigitenge cyawe wampaye cy'agasate kamwe. Musoro kigaruye. Aho kugira ngo ngiyewe umenyereye juri y'agasate kagatenge. Dore ngaka. Mese igitenge cyo kibaye. Ati impamvu kazi bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keze TV show nk'ibisanzwe. Ndabasoje kare mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza we tubana umunsi ku wundi reka nshimire by'umwihari kuri wakoze subscribe sha ndetse na comment kuganira byacu ndagushimira cyane. Ndetse nsaba nawe turayikandaho kuba wayikora kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu dushyiraho umunsi ku wundi nihanganire ukuntu ndi kuvuga nyarwaye tugripe nyine kirere kisigaye kimeze nabi uyu munsi rero ndi ngo muri kumva amazi ndi ahantu bita kuri mazi ni mazi ni mazi sinzi gutyo ni turi mu nzira turi kujya kwa mama Salomo ngira ngo murabizi neza ko ya hari umushuti we witwa Jamari ni inshuti ye bisanzwe nkuko abyivugira bamenyenye uburyo bamenye bwo murabuzi sindi bubisubiremo rero ubushize Jamari mwabonye ko yaje mu byukuri je ari kugaragaza nyine uretse ko anabyarangiye nabyivugiye yuko akunda mama Salomo yifuza nyine ko bakundana nyine bakaba bashere ariko nyine mama Salomo nk'umuntu uvuye mu umaze iminsi nyine avuye mu bintu nka biriya by'utubazo ntago yabyumvishemo kandi koko nawe afite impamvu kandi biranumvikana rero Jean-Marie yakomeje nyine kwerekana ko arimo kumwereka kamukunda ariko mama Salomo nari ni umuntu mukuru ngo ku giti cye nyine nawe igihe kizagera wenda avuga ati igihe cyanjye ni iki cyangwa se igihe cyanjye uwo cyangwa uwo nshaka si nawe birashoboka ngiye kubwa mama Salomo njye ndumva uruhande rwe uruhare rwe ndarwumva ndabyumva cyane ariko nanone nyine Jean-Marie nawe ashobora kuba afite impamvu arimo guhatiriza rero uyu munsi mu gitondo nshiho nk'isaha kuko natinze kuza hari ukuntu umuntu aguhamagara ariko ntuhitubonanye no kuhita ugenda mama Salomo yampamagaye ahubwo ari no kumamagara reka nzembe mbonetse kumwita mbanze mbasobanurire niba uri kumamagara mama Salomo yampamagaye ambwira yuko ashaka ko nza mu rugo iwe ngo afite ikibazo namaje icyo ari cyo arambwira ngo Jean-Marie yamuteye iwe karashaka ko nza kumufasha kugira ngo amukure ngo agende mu by'ukuri navuze se yaguteye mu rugo gute nyine umuntu atera undi mu rugo gute ambwira ko ngo yaje atamuhamagaye ajya kubona abona jiwe mu rugo kumamagara ariko reka mbanze mbasobanurire ajya kubona abona ajiwe mu rugo none ngo ari kumubwira ngo agende yabyanze so sinzi Jean-Marie niba kubona naramumweretse kwa masaramo hano niba ariko se nakoze gusangira nabonaga ari umugabo uri serie nyine atakora ibintu nk'ibyo ngibyo tu rero ubwo mise mvuga nire kanze mpagere twumve ikintu uja kibazo Jean-Marie afite n'impamvu nyine atarimo gutanga uwo mwanya impamvu atari kuva mu rugo rw'abandi nimba wajya no gusura umuntu ntago gusura umuntu ari itegeko nawe niba wagiye gusukura umuntu atamuhamagaye na makosa yakoze ya mama Salomo ari kumamagara kamuhamagare nanjye ampamagaye ndi kubasobanurira nanga kumwitaba kugira ngo banze mbasobanurire impamvu gusa nari nawe kumamagara gusa yambwiye ko ikibazo ngashaka ko nza kumufasha ngo Jean-Marie akamuvira mu rugo yaba ari amakosa Jean-Marie yasubiye mu rugo rw'abandi atamubwiye gusa niyo nzira ndimo ndajyayo ariko nuko ndi kumva ashaka kuba ari kumpamagariramo nagira ngo arongera arampamagaye. Halo? Wi. Ugeze se ko nakubwiye ngo ubanguke nkubwire ikibazo mfite ukabutari. Ndimo dore ngeze hano kuri mazi neza ndimo ndatambika nza rwose. Nzi se ikibazo mfite? Eh, wambwiye ngo ni Jean-Marie. Jean-Marie yaguteye mu rugo kugira bigende ute? Jean-Marie yane rwose nari nagira ngo uze umumbari zikina nshaka kandi naramubwiye yuko atagomba kuzana none se wamubwiye ngo ataha yanga gutaha
ndumva arimo no kuvugira muri telefone ahubwo kupangeza ku muryango utimara amayinite ibintu byarakomeye bagore nimba barabuze ndamwumvise jamara ari kuvugira muri telefone yiwe rwose kingaho kurugi tereka kubarariza yo kureba ibyo bintu tureba uko byagenze n'ikibazo ari da azo nabwira abandi nago nabwira ari n'utuntu n'inzu abana ari barabana bondoke naho ihangane rwose niba nakubangamiye ugihanganire nakosheje ariko ubushize ubushize jo bundi nzabana babaranyishye baranyishimiye rwose afite abana beze nange narabakunze abana bagabishimira buri muntu wese yabonye n'ubwo bagombera narabakunze rero sibyo nagaruka waje kwitaba telefone ngiye nakize kufite ikibazo ariko hari n'utuntu narinzaniye abana bazumera abana buriya abana ni umugisha abana barahunze wagira kakuraka ndebera ikinazanye Sandrine nawe ndebe bombi guri 10 ntago nabura igiceri cy'icumi cyo kugurira abana none se wowe ka niyo mpamvu wabimena koko abana bajya bamuka bombo umuntu ukunda umuhamagaye inshureshano zose atite ba telefone ntago wahita wimajana ko afite ikibazo ubwo koko mwandenganye ubundi wankubita ibuye koko ngiye kugange nakurenganya wagombaga kuba wamuhamagaruka ngo ati wamamagariye mama Salomo ugomba ko hari ikibazo afite ntago wari kwifata ngo uhite uza hano ariko nkaza nkanisurira abantu ikibazo cyo uzaze ukumuga nuhamenyere abantu bagende bavuga ati asigaye noneho yinjiza abagabo ko oya nuka gitinya abana ariko abantu se natwe turi abantu baravuga ariko nankovu y'urufugo ibi bintu buri gukora n'abana ubwabo ufite umwana mukuru maze kumenya ubwenge ejo abaturage bashobora kumujya mu gutwa akavuga ati uriya mugabo mama wawe ugasanga bamugiye mu matwi
umwana njye gakura ahubwa nanyanga oya nta kibazo rwose ba ufite oya rwose rwose nibyo ntashaka mama Salomo ihangane rwose ihangane basi ihangane rwose ihangane rwose eh utanyinjirira munsi urutera mu gikarexi ndabona ushaka kujya munsi Nu se ia mai caribu. Caribu se ia cum a zis. Dar nu se ia mai caribu, dar nu se ia mai caribu. Ar cum unde? Muză tu gemonzi. Tu gemonzi? Nu la tu gemonzi. Ar caribu cu atunci când tu s-a mai. Ja mara ne rugo, bă, n-a goi în gira mon. Ia cu iba se. Acum am batiri din hep. Ia cu iba. Batiri din hep. Wajye ucuruka mama Salomo. Bano wajye wabigisaba. Oya reka, reka buriya afite igikomere ariko humura nza abizaza bizaza gakye gakye. Yo yo. Yo yo nago nahekera. Nago nago namanika mabo. Never give up rwose. Kare we. Yaragira ku gikomere. Oya buriya. Ikintu cyose uragiharanira. Uragiharanira. Na kintu wagera utagiharanira. None ni bari kuguterera gatebe ari. Na kintu wagera utagiharanira. Hanze ko twicara mu hanze twicara hano. Murakoze. Ndumva nta kindi nakora. Ndicara ko ndamana. Murakoze. No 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 hanze naraha. Oya no hanze turahashima. Yara yageze hanze noneho arasara. Ubu noneho mugejeje mu nzira nti dukansanze no mu buriri. Ya itinjira no mu cyumba. Oya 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 nago nakinjira mu batyamaye karibu. Kuko hari urugaru gashiraho. Nago nakinjira mu batyamaye karibu. Nago nabi. None se jamu uvugishije kuri ubu umva utakoze amakosa. Ngewe ndumva nta makosa nakoze. Ejo bundi nahamagaye mama Salomo. Inshuro eshatu nitaba telefone. Ndakeka ni kumuhamagara kenshi. Eh naramamagara. Ndasaba kumuhamagara mbazi iki? Nge naketse ko ashobora ko ufite ikibazo cyangwa ari busy. Nge nanga kukwitaba mbishaka. Uyu munsi nabwo muhamagara inshuro eshanu. Kubona kutamwitaba. Nge nanga namwitaba kuko nta gahunda ye. Bona atitabye. Nange ndakeka ni uyu muntu ashobora ko ufite ikibazo. Nireka rero ngerageze nyaruke mfata. Kana nongena nakubwire. Nge kumva. Bibaye byiza ni wazongera no kumpamagara. Uyu nta kibazo ari kubitwaye iki? Kuguhamagara se urumva ari ikibazo ngamutrama tubwiza kuri mwabantu tumenye jamari waje gutubonye waje gute mu rugo rw'abantu guteza ibibazo ugasanga abantu bagahurura bigana nge nta bibazo nateje nese kujya gusura umuvandimwe ni ikibazo nyine waje gute waje mu rugo rw'abandi gute byageze kugira ngo uze hano nteje kuguteza kanaka nyana akavuye nigeze neza sibyo nge nagunya neza akavuye rwose mu buzima bwanjye nese uyu utagateje abampamagara Simbizi ariko ngiye ndabona nago nose aba rwose nago nigeze mbanga. Wasa wewe n'ikimbese waje gute? Narinje nyine kureba niba ari amahoro. Sibyo. Nzani no kwisubiza aba. Nase byo kuba ndamahoro. Nageze hano. Nagari impamvu yakuzana hano uko wiboneye. Mama Salomo ntako nagujemereye. Naramuhamagaye ntiyitaba. Inshuro eshatu. Uyu munsi muhamagaye inshuro eshanu ntiyitaba. Ndabane uno muntu ashaka kwafite ikibazo rikanyaruke ngire gute murebe ndaje ndahagera maze kuhagera abarambone abana narimbazana ibitu arabampisha sibyo arabampisha ntago ndu umuntu mubi ntago ndu umuruzi wamishiraga gabana kuberiki bari abana rega ntaho muziranye nani impamvu yo kugira ngo babonane nawe Ye nagaye mu baturanye. Ngiye abana nabanje harubwo nababyaranye nawe. Nese washaka gabana cyangwa washaka ganye. Niyo mpamva abana utagombaga kubimenyereza. Uragira ngo azimenyereza abana mu buryo bwo kugira ngo ngere. Abana ndabakunda. Ntago bizagukundira rero. Ndabakunda bari abana. Banze mbikubwizemo kuri. Kwitwaza ngo abana banje niyo wabazanira iki nago natuma ukiba. Ubwo no kuvuga ngo waje kuko wampamere kuri telefone uramubura. Ariko nawe ushyire mu mwanya wanjye n'uwo ari we wese akishyira mu mwanya wanjye ukunda umuntu ukamuhamagara inshuro eshanu ntiyitabe ariko ukunda umuntu gute mbwira ukunda umuntu gute njye nahereye nkwiyama ubundi nta nubwo ushobora kurambirwa ngo uvuge uti reka njye gushaka abandi bantu nima nako tubwiye ngo dukundane kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda ubwo kuko ukunda urumva ari ikibazo none nkunda bya kivandimwe ego byose nibyo
byose n'iyo se kamuzya kivandimwe ibindi uvuga byose n'iyo kivandimwe narwo ni rwiza ariko n'urwihariye rwa bari rwiza kurusha rwa kivandimwe bura rero yugumiza ukanyiva ukanyikundira bya kivandimwe ubu ngubu bari byiza ariko nta kibazo nta kibazo amaze kubivanga namaze no kubikuramo oya humura yakurimo mbere mbere ntabwo ati wenda ni umuntu wenda yazanwe wenda no kubona mbabaye ariko nasanze yarafite ibindi bimugenza atuma none none bya bindi nacya kivandimwe cyambere wahise utuma nyitesha gakire nabi dasanzwe rwose humura mama Salomo humura tuzo tuzo humura ah kuvuga gusubiza ikibazo biragoye ho yaje uvugisha ukuri ariko mama Salomo ubundi vuga kutazagaruka kuko nuhagaruka Nagona nzanagukubita nzagukunda kubanga masi ifata rakirete nkayi gukubita ntabwo uzagaruka oya nago wankubita nago umutima mu bufite buretse uzabibona na umutima nareke azabibona na umutima yewe ubuzima busanzwe nditonda ariko ngiyewe ni mu murambangamiye kabiri gatatu ngiye nkakubwira urambangamira kubera icyo gumeza kumbangamira nzafata rakirete nyigukubite wagicisha amacyo umugore mwiza Nina gukubita rakirete nzagukubita umukubuzo. Nabyo wakora. Uzabyemera. Cyakubangamiye kuba yaje hano ni iki? Kintu cyambangamiye nuko arimo aragenda amenyera cyane. Ibi babyita kumenyera umuntu rwose. Wena gwa rukumenyera no kuri kw'Imana tu. Harimo nakamenyera. Tuzanye kuri kw'Imana. Rero niyo mpamvu nago nshaka kamenyero kawe. Nago ya gaciro ihangana nawe umagaciro. Kuba barakweretse hano nago bivuze yuko ugomba kujyuza hano uko wiboneye buri munsi buri munsi. Gutera kavuye mu rugo rw'abandi uburi gutuma nange rwabifata nawe kuko ninge nahakuye ntabwo ari akavuye bivuze ngo ari akavuye rwose mu katara kavuye mba nje hano gukora iki nanubwo nari gutabaza rega natabaje mbanze kubwira ijambo niba warambwiye uti ndashaka kunyereka kwa mama Salomo nkamusuhuza tukazana katwakira wenda ntiyabikomeze none utangiye kujya wifata ukizana utamuhamagaye utamubwiye urumva utazagira ngo ninge nahakuye namuhamagaye ariko nuko atafashe telefone umuntu wese wamagaye ntabwo tabatujya kumureba None se injure shanu zo ngende kize ko fite kibazo. Yego tagufata ko ngiye nanga kugufata mbishaka. Ushobase bagira ngo yimuka afite hamwe nje kujya kukwimukira muri. Eh nubundi nico gisigaye. Oya ntago yakuba. Ari kizaza ukomangira undi muntu akuvudukana. Uru rugo wenda nuko nta mugabo urubamo ariko kwigeza mu mugabo. Na hano ugomba kuba. Niba uri umuhamagaye ntakutura ariko uranumva ko yanze gukita. Reka sandire kanje ngiye mwibwirira kandi. Sibyo? Ngiyewe ndabizi ndu umuntu uciriritse ndanaciriritse cyane sibyo ndanaciriritse cyane ndakenye ariko kubanye urahenze urahenze reka ngiyewe rero nkubwire kubanye nnye singombwa ngo nsuzugura uko wiboneye kubanye nnye singombwa ngo menyere urukumva ngiyewe ndu umu mama w'abana batatu ngiye nirwanaho nkakora ibiraka nkagira gute abana bakabaho urumva ntago mba nshaka umuntu umenyera nka nsuzugure ntago rero wansuzugurira uko ndi ntago wansuzugurira ubukene bwanjye ngo ushake kunyinjirira uko wiboneye ntago byakunda kuri kw'Imana mbabarira were kuvuga iyo mvugo ngo ariko nyine umuntu abona umuntu akenye akavuga ati reka mbonaho mfumurira kubera ko agashaka no kumenyera kubera ibyo ntago ari byo rwose Bazika bakene batajya babasha kwihagararaho ngo oya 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 bifatira imyanzuro ntabwo ndu umuntu wifatira umwanzuro nta mugabo nshaka nyeneye kurera abana banjye bibaye byiza rero ntiwazigera ugaruka hano n'umunsi umwe ko bakubye bakumviye muvandimwe nta kibazo rwose nta kibazo nta kibazo uragira ngo uzaze hano ngo kubitera crete bamfunge nabyo wakora nayimukubite umutima ahubwo utazibeshya ukongera ukagaruka Zatuma nyi gukubita. Base nambabarire. Mubabarase iki? Nambabarire. Nge niyo natekereza kubajyanamo ntago byakunda. Nasanze uyu muntu uramutse umwinjije mu nzu yajya kugwaho mu buriri kandi ubwo wagikomanga ngewe ukuntu nimba umuntu aguhamagaye kuri telefone akakubura nimba umuntu aguhamagara kuri telefone akakubura agafata umwanzuro wo kuza mu rugo
urumva aje no nagakomanga kabura umuntu atahita ajya kureba no mu cyumba ariko tujye tuvuga ifukuri keza nawe ishyire mu mwanya wanjye dore narabaye gukinze umuntu ukamuhamagara ntiyitabe inshuro n'urugero ndi kuguha sibyo inshuro ya mbere kabiri gatatu kane gatanu umukunda ahubwo arakandi kandi buranumvishe ahubwo se ubwo mbaye nagiye nko ku isoko n'urugero turamutse tubana nkajya nko ku isoko nkatindaye sinajya nanga kubitwa oya ikareka urumva yajya nsangaye ubwo hafa aho ngaho n'inki zaba zagezemo oya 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 uriko nisagize impamvu nimba buri umuntu mudafitanye gahunda utanagukundana mba noneho yaba waruzi ukuntu nanubwo ngukunda habe na gato nani habe na gace rwose nkubwize ukuri nana cyakora wenda kuri kwinshi we wenda kwijana sibyo ntabwo navuga ngo kwijana ntabwo igice ariko igice nacyo naguha kandi ukunde mugenzi wo nkuko wikunda nge sinshobora kukwa uzi igice nge nshobora kuguha njya kwakundi ni igice kimwe aha ndi nicyo nacyo ubundi byakabaye ari zero bitewe n'urya nesha umutwe igice kimwe ariko icyo gice igice kimwe nzagira ako gace uzantu gaturuka nako na kuko wigeze kumbwira ko nkunda nk'umuvandimwe uza kubivanga rero eh ako niho gaturuka ako gace ndakishimiye karani gure itware neza kugira ngo nakakantu ari igice kimwe mvuze agace kamwe kwijana kandi ubwo ari rimwe ryuzuye ahubwo arakoze arakoze wowe ntabwo nyanga umuntu urwaye agace kamwe si ukurumva nyanga ndagashimye ubundi n'agace na sinzi ariga buriya ikintu cyose ukigeraho hari icyo wahereyeho yakaba byarasubiye ariko mama Salomo Jean Marie yaje gake gake nge natangiye kubikeka cyagiye mbasanga ubundi yaranaje neza arega n'uyu munsi naje neza nuko wenda naguhamagaye ni witabe narinzi ko ngiye kubona umuntu nzajya mbwira ati mfite ibibazo ngize gute wenda kandi ukamuhumuriza kuguhumuriza byonyine hari ukuntu nyine ugira ibibazo kumva ugiye nko guturi ku mutwe avuga uti wenda mbonye umuntu nzajya mpfa kuganyira wenda umeze nk'umuva ibirenze ni ibi erega burya umuntu aganiriza umuntu yiyumva umujyanama mwiza aho noneho yatumye na ka kandi namwiyumvagamo birangirira aho ngaho ye baba data ntabwo ariko ntumwange urwo rwango rwarubicyane kandi ntacyo yamutwaye wenda amakosa yakoze ni ukuza mu rugo iwawe mutaganiriye ariko w'imwanga wikanga umuntu kugezaho wa njyewe rwose nanjye ngiye kukubwiza ukuri reka maze mwereke sibyo ndi umuntu uri seriye nongera kumuhamagara ntiyitabe telefone ntabwo nzaza tutavukanye ngewe ikintu cyari kinzanye kuri telefone cyari kinzanye nuko naguhamagaye inshuro nyinshi mbonye utitabye ndabona base reka ngende ndebe uwo muntu ikibazo afite noneho ngewe reka mumare imunge uzigera unamamagara n'umunsi umwe ngo nkwitabe noneho ndebe ko uzajya uhora hano nta kibazo nzajya nkuriza sms uzansubiza ngira iki se urya ushobora erega niba umuntu mukukundana byanze mushobora kumushutiza ngende nyohereza sms sanongeranye guforward ngire nkugarurire ibyawe na i ngende kumakoze kuri uretse kano kano ko yaka gakose yakoze nawe ari kwemera hari ikindi kintu mu ikintu dupfa shobora kuba ari ukumenyera cyane agakabye yewe ntabwo ari byo sibyo nimba umuntu wamweretse ahantu si ngombwa ngo agire gutya yizane ifate yizane ntabwo nzonya gukora igihe mfite abana ngomba guha uburere mfite abana ngomba kwereka inzira nziza ntabwo ari izo kuvuga ngo umugabo aze ngo mwakire ngo niyinjire ngo ni karibu ese nimara kuguha karibu nimara kuguha karibu bwa mbere bwa kabiri bwa gatatu azakurikira hiki oya nta kibazo ariko ese abo bana bo ndi kubereka iki oya humura nange ntabwo nakwitwara nabi ariko buriya iyo ufite umwana uri mu myaka itandatu azi ubwenge aba yabasha kubona umugabo akaba abizi ko atari papa we akabona uri undi mugabo usanzwe hari abana muhurira nko ku muhanda ukumva arakubwiye ngo iwacu mu nzu ngo harimo umutonto ngo uri kumwe na mama nganyumve icyo kintu noneho ukumva ni mama Salomo wazanye umutonto ni ikibazo humura ndikosora afite imyaka itandatu erega ari bitanu wakabaye uri kwita ku mwana wawe none uri kuza kwita ku batari abawe
ajyazi wawe kandi ubona n'umwana wawe kandi ubona umugore horuzi wabo tari mama urumva ko aratebona nabe reka manje mbabwira akantu keza ifu nibagara ubushuti nakarenge ako kantu warukazi ako karenge rero harije kaza kadakenewe kandi mama saro ugasanga aho karabyishye ngo abana batarabawe umwana mese nabawe se nkuwawe umwana n'umugisha umwana ni Rwanda rwejo umwana ejo n'uzava mu meya umwana ejo n'uzava mu ministry umwana n'uzava mu gitiri byo kirirwa birondora kamubwire abana banje se bari kumuturanye hano sinabakingiranye urarinda ugenda utanababonye kubera iki se ntago bemerewe kukumenyera nuko na uri kumenyera haragateke nike nasanze abantu bakoshe kandi dusanganyira ngiye ushaka kwiyegereza umugore tangira kwikundisha abana ntabyo ihorere se nkurange utanye n'urumva nti wakunda umugore kubanga abana be kandi mura kantu gato ngo bategera kuba mama iyo ushaka kuganiza umumama nyine mukabashoti kuhera ku bana umumama iyo umukundiye umwana cyangwa abana aho yabyarangiye nawe agateka indike ako gateka indike nasanze ni hashaka kwinjirira yinjiriye mu kivandimwe biranga none agiye ku bana banjye ntago byavanye imana iramuzi nasubwo ni ikosa nakoze gukunda abana be nyine ni kagafunika bagare ubushuti nyine bavuga ubundi gukunda abana ni na byiza cyane kuko abana ni umugisha ariko wibitwaza ngo bagire iturufu yo kugira ngo ubone uko nyinjirira oya nago ari iturufu nesubundi kujya hatiriza urukundo urukundo kataragahato ntabwo naruhatirije rwose urukundo ni rwingingwa urumva kandi gukunda utagukunda n'imvura igwa mu ishyamba subize ibyo bintu byose ndi kukubwira oya nta kibazo mbere niko biba bimeze bangira ngo mubwize ukuri buriya no ujye uvugisha ukuri ariko nange burangira ukuri na bintu by'uburyarya nyine mba ngomba kukubwiza ukuri ni ibi kintu kitandimo nyine nago kindimo kubera iki se ajye ucisha make kuko mu masomo reka nkubwire Jean Marie yaciye bugufi ariko akamenyero ke ndakarambiwe nge nimba ari iki ari impamvu sibyo wagiye ukora harimo no kumpa Imana impano yawe nakubwiye muki reka nze nkwereke uko tubigenza fasha gute habaye iki se kandi reka arakibona reka nze tuvugane ikibazo cy'Imana barakaye cyane kumenya bamubamba babashe we shakoya mama salamu n'ubwambe namwumva avuga gutyo nange sinarinzi ko ashaka kuraka ndavuga gake yavuga yiturije namubwiye ko nzamukorera surprise one day bije si gitenge cyawe wampaye cy'agasate kamwe nsura kigaruye aho kugira ngo ngewe umenyereye juri y'agasate k'agatenge dore ngaka mbese igitenge cyo kibaye ati impano yawe uyisubirane uyijyane nawe ujye uyamba nibaze narakubwiye ntuzamenyere kubera agasate k'agatenge. Asate k'agatenge nange nakigurira. Yesu we. Urabyumva neza? Nimba ari igitenge cyawe gituma uhora hano uhora hano uhora hano. None se ndabirambiwe gumane ibitenge byawe. Nge nabo nanze ko warakara ko. Nago nanze ko warakara kuri urwego. Oya umaze kundambira wari unesha umutwe Igitenge sa kuki kuzamagaye kuzacyamba. Nimba umuntu aguhamagaye. Nimba umuntu uhamagaye umuntu nakwita. Uhamagara bwa mbere ukamamagara bwa kabiri. Uburindire icyo ubona. Narakubwiye ngo iki gitenge ni kizaba impamvu yo kugira ngo nkikugarurire none nibyo ushatse Jean bagusubiza impano yawe oya agomba gusubirana impano ye kubera yuko aramemukiye ariko aramemukiye hakuze umuntu uri igisate cyane aramemukiye oya umuntu wese ko ariko nari mfite reka nkubwire ko kujya ugiye kumuha icyo ufite n'umwereke n'umwereke n'ose bigenze dore inzira igucyura ngiriya n'ose niko kugira gusohora umuntu gutyo mwese ahubwo nawe mukurikire ne nawe mukugomana ariko ku muzo nange nta kamubwiye ni wowe wamuzanye ni mujyande ariko ntukarakare gutyo siko nari nzi kugira ubwo buraka oya Jean Marie yaramenyereye cyane arakabya nimba ari igitenge cye nimba yarazi ko nabuze nande se kinyenye ntago ari igitenge icyo ni igitenge ariko nakira igitenge nyenyeye nagende rero nagende ntazangarukire hano ngende koko kagende ntabwo byoroshye gusa birambaje ntabwo nzi ngo njye nkikenyera koko niho mungejeje
kwinjira mu rugo rw'abandi gutyo nge nyikenyera none kijyana cyugategeka mu mutwe sawa rero bye neza bikomereza bikomereza kuganiriza amasaro muri bwe butashye akoze ibihe byiza eh butashye ni wowe wizi ya kuganiriza n'umudamu acuruboke.